Rero tubanjirije ku bintu by'ibanze by'umusingi by'urufatiro niyo tuzamenya ibihanitse Imana iduhamagariye. Icyo navuga mbere na mbere, mu matorero menshi ku isi harimo ubujiji. Abantu ntago binjira mu byo Yesu yabahamagariye. Kubera iki? Kubera kubura kwigishwa. Ya mbere, kubera kubura kwigishwa. Icya kabiri, kubera aho ukwigisha buzima guhari, gufite ishurirwa, bamwe ntibashaka kwiga. Na entere bafite yo kwiga. Bumva yuko gukizwa birahagije kuba barakiriye Yesu nta bindi. Noneho bakikontanta, bakaba gusa abantu bagarukira mu materaniro. Hamwe nta nyigisho bafite, baguma mu bujiji. Abandi nimba bazifite, ndiyo ndavuga mu rwego rw'isi, amatorero ku isi. Nubwo wajya muri Amerika wajya hehe, ibi nkubwira biri valable. Wabyumvise? Abandi tout simplement nta intere bafite, bibere mu bintu byabo, baraza gusa mu itorero ryabo gihari amateraniro, bafite n'umwanya bikagukiraho. Nuvuga ngo hari ibintu byinshi cyane bituma mu matorero ya gikristu ku isi abantu batagera, batinjira ngo bagere aho Umwami ashaka ko bagera. Pawulo ari ikintu yavuze gikomeye ngo intambara yanjye, icyo nkora, umuhati wanjye ni ukugira ngo nzashikire kiriya cyatumye Yesu amfata. Imana ihabwe icyubahiro. Iyo rero ntabwo biri mu bantu benshi, bisaba iki? Rero arabivuga mu Bafilipi 3:12. Abafilipi 3:12. Uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. Amen. Mfate icyo Kristo yamfatiye. Nuvuga ngo azi ko hari intego yatumye Yesu amufata. Iyo ntego rero ntabwo izagerwaho yicariyeho ngo ni umukristo cyangwa ni intumwa gusa. Akwiye guharanira gufata icyatumye Kristo amufata. Ahita avuga rero icyakora kugira ngo abigereho. Umurongo ukurikira. Bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma, ngasingira ibiri imbere, ndamaranira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Amen. Amen. Murumva icyo intumwa ikora? Niyo Pawulo ngo maranira, ngwani nambara, ngo mfate icyatumye Kristo amfata. Kugira ngo mbigireho, nibagirwa ibiri inyuma, nkasingiye ibiri imbere. Ibiri imbere ni biki? Ni kiriya cyatumye Yesu amufata. Amen. Rero bisaba iki? Rero bisaba kumenya agaciro katumye Yesu agufata, agaciro katumye Yesu aguhamagara. Ugiye kukamenya ni akahe? Kuko nta muntu agira umwete wo gushaka icyo atazi, ntabwo agira umwete wo gushaka icyo asuzugura. Umuntu agira umwete wo gushaka icyo azi n'agaciro agiha. Bya bindi Yesu yavuze hariya muri Matayo, ni ijambo tuvuga buri gihe tuzaguma turigarukaho. Matayo 6:6 aravuga iki mwami hano? Aravuga hariya ku murongo wa 63. Matayo 6:33. Ahubwo mbere na mbere mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Amen. Mushake
mbere na mbere mushake ha ha seek first cherchez premièrement umva riki mu kinyarwanda mushake mu cyongereza seek mu gifaransa cherchez umva riki est-ce que tu vas chercher mon est-ce que c'est un verbe passif ou actif? Hein? Actif, ça nous pousse à l'action. Amen. Mushake. Mbere nambere, mushake. Hein? Seek first. Cherchez pro? Premièrement. Hein? Nagum yumbes? Non, nes. Ugangu shake. Ikin. Hein, biva kuki. Et ya tuze kuki. But seek first his kingdom and his righteousness and all these things will be given to you as well. Numa hariya ngo seek first. Cherchez premièrement. Mushake mbere na mbere. Kugira ngo ushake babiki. Kugira ngo waguruke ujye gushaka. Kwanza mwe murabizi ngo tugiye gushakisha imibereho mujye muyivuga uko urabizi ko imibereho itagusanga mu buriri uzi ko imibereho itagusanga mu buriri urabyuka ukagenda ugasiga bebe mu rugo ukagenda gushakisha birantangaza ko batavuga ngo bagiye gushaka ngo bagiye gushakisha ngo no gushakisha uko batari muri Yesu barashakisha utari muri Yesu arashakisha eh? Siko yavuga? Ugiye ye gushakisha imibereho. Ariko narumwe arambira ngo yayibonye. Iba ese ngo nanyinge kwireba. Babwira abantu mbarangiraho iba. Ngo mushake. Urumva rero biri simple umviriza. Iyo habaye gushaka mucho ndavuga ngo there is a need abariho besoin bien si n'y a pas de besoin nimba nacho kenye nacho shaka nimba rero Yesu avuga ngo mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana ukiranuka kwayo nuko hakwiye kuba muri yo besoin uva ko ubike keneye est-ce que ira hari yo besoin mu bantu benshi witorero I don't know. Yeah? Abantu mu matorero. Est-ce que bumva yuko bakwiye bakeneye gushaka ubwami? Nukiranuka. Kwimana. No. Ahubwo icyo bashiramo imbaraga ni mu bindi nabwo ari by'ubwami. Ngo besoin y'ubwami ntawe ihari muri benshi. Porita hariero nibazigira ba bumenya nibyabwo kuko nta besoin bafite bamwe nabivuze par ignorance kubera ubujiji ko babuza abi ababigisha bababwira ibindi ntabwo babwira iby'ubwami baziko iyo umuntu akijijwe araho imbaraga mu Kristo mwiza akwiye kwirinda ibyaha ibyo hara kazi imana anyuma noneho nimba afite umutima ukorera imana mu rwego wageze mu akakora imana anyuma gatategereza uzajya mu ijuru niko babwira igarukiraho ntago babwira ko ari ubwami bwo gushaka unago washaka icyo utazi kandi nago washaka icyo udakeneye Yesu avuze iki mushake mbere mbere na mbere ubwa igeza mushake mbere na mbere amavuta y'umwuka wera ha nakenewese yavuze ngo mushake mbere na mbere impano z'umwuka wera mushake mbere na mbere imirimo mu itorero mushake mbere na mbere ubwami Imana n'ukiranuka kwayo. None se wowe umva ari iki?
numwami ubwiye niwe bivuze eh seek first the kingdom of God and his righteousness ngo mushake mbere na mbere cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu none kubera iki uko aziko umviriza aziko ni mumenya ubu bwami none mukabuharanira amen niho ubuzima bwanyu bwo muri isi mugiye mutarajya mu ijuru buzamwerera imbuto uko bizazana impinduka muzaje mutekereza uko yavuze ngo mushake mbere na mbere ibi ushaka byose haba mu nzu y'Imana haba mu iby'isi ngo mbere na mbere yaba iby'umwuka yaba iby'umubiri ngo mbere na mbere mushake ubwami bw'Imana no kwiranuka kwayo ngo ibindi byose yaba iby'umwuka impano amavuta ibiki byose nibyo mu isi amafaranga iki amazu n'ibiki byose amaposte meza n'ibiki byose ibyo Yesu aravuga ngo muzabyongererwa ariko mubanje gusaka gushaka mbere na mbere ubwami n'ukiranuka irasaba rero ko iryo jambo ubwami Imana tukwiye kumenya rero ibyabwo ko nibyo yavuze ngo dushake mbere na mbere no tumaze kumva ko ubwami bw'Imana bufite mu bisobanuro byabwo bufite icyo buriraho nicyo tuzi mu byubwa ubwami bwo mu isi ariko hariho nibyo bitandukaniyeho cyane uko bifite imiterere itandukanye kinjiro mukwiye kumenya nabyo amaturo menshi ya Kristo ku isi afite abuze icyo kintu nuwe butumwa Yohana mubatiza na Yesu bazanye isa nuwe butumwa Yohana mubatiza na Yesu bazanye soma Luka 13:16 uza kumvuya ibyo biragoye kuhafata seze Luka Amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana uhereye icyo gihe niho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe umuntu wese arabutwaranira amen ese wabyumvise koza kora kashemari ndaza gusaba magema atukora kashemari amen haleluya the law and the prophets were proclaimed until John. What did we say? Since that time, the good news of the kingdom of God. When you hear it, you have to go, you have to go, you have to go, Jesus Christ. What did we say? How did we move? What did we say? Since that time, the good news of the kingdom of God is being preached, and everyone is forcing their way into it. Ano na magamba kome chani? Imamu tu yasoma makinyagwa na uzindimi, bidufashe kuyumva neza. Manishimu. Yango nidufate notion itariyo. Luya. La loi et les prophètes ont subsisté jusqu'à Jean. Depuis lors, le royaume de Dieu est annoncé et chacun use de violence pour y entrer. On veut les accueillir. Alléluia. Batubwik. Bereza. Ngo amategeko tuza kora kashema gutya akalinyi. Amategeko n'abahanuzi. Amen. Ngo byabayeho birigishwa kugeza kuri Yohana Umubatiza. Ibyo ngo kuvaho kuri Yohana Umubatiza. Amen. Gukomeza kugeza mu gihe
turimo ngo ubwami bw'Imana buramamazwa burabwirizwa kandi intwarane nizo ibwinjiramo yishema mayibona mureta mu isiti wa uturi n'ubutumwa dukwiye kuba twarakira ubwo aribwo rasohora akashema ubwami twarakiriye inkuru nziza yu y'ubwami bw'Imana hari impinduka nyinshi n'umutahuri ibi Imana ishimwe cyane haleluya iriya Luka 16:13 mukwiye kwisobanukirwa ngo amategeko n'abahanuzi byabaye kugeza kuri yo Yohana ngo kuva icyo gihe ruvuga ngo ijambo ry'Imana kuva kuri Mose kugeza kuri Yohana ntabwo ari ubwami bw'Imana wayibise higisho amategeko y'Imana n'amagambo y'abahanuzi byombi amategeko ya Mose n'amagambo y'abahanuzi byombi byari integuro yo kuza kugwa bwami kwari gutegura ubutumwa bwiza bw'ubwami amen yari prelude y'ubwo bwami yari integuza y'ubwo bwami niyo mpamvu Yohana yavuze ngo jyewe ndi ijwi amen ndi integuza amen c'est moi qui vais introduire le roi et son royaume vango alléluia nawe noherejwe ngo ntegure inzira y'umwami kugira ngo abinjize mu bwami bwe bwaza kwibona byose amen none wewe wakiriwe butumwa wewe uri hano wakiriwe butumwa wakiriwe butumwa bakubwiye butumwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ntabwo se birahagije. Yesu ninde? Uri umwana w'Imana. Se birahagije. Ukwiye kumenya Yesu ninde mu matitre ye, mu matribue. Hanyuma umenye yaje gukora iki. Uravuga uti yaje kudukiza ibyaha. Izo notion zose ni z'ukuri. Ariko ikintu cy'ingenzi rero kizana transformation kizana guhinduka nicyo kibiza tandaje kutumenya amen araduhamagara aratubabarira aratugisha amaraso ye sibyo aduha kuvuka ubwa kabiri tukavukira kuba bana b'Imana ariko byose ni kugira ngo amen tube abana b'ubwami n'abaturage ubwo bwami Imana yabwo icyubahiro Tushaka gufata twumva ubutumwa bwiza Yohana yavuze. Ijambo ya mbere yasohoye mu kanwa n'iri. Mwumve ijambo rya mbere ryamvuye mu kanwa. Mateyo 3:2 ariko nushaka tugeze kuri 1:2. Icyo gihe Yohana umubatiza araza. Yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi amen voilà avuze ubwe butumwa ubwami amen tugendere tumve na Yesu rero nabaraje Mariko 1:15 ayo niyo magambo ya mbere yabavuye mu kanwa niyo message yabo igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri hafi nuko mwihane mwemera ubutumwa bwiza amen amen uwo ninde Yesu wabise yaba Yohana integuzaye yaba umwami Yesu baje bazanye inkuru nziza y'ubwami nitwigisha inkuru nziza amen nitugeza abantu kumenya inkuru za y'ubwami ntago tuzigera dukora umurimo Paulo yavuze mu Bakorosayi igice cya mbere
umurongo wa 26 kandi ari inshingano dufite twebwe bakozi b'Imana. Amen. Bataraba feke. Haleluya. Bahamagawe n'Imana by'ukuri, batihamagaye, batahamagawe n'abantu, batabaye appointed n'abantu. Amen. Ku murongo wa 26. Amen. Uza kuri 28. 29. Ari bwo bwabwira ubwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba bwarahishuriwe abera bayo, ab'Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, ari bwo Kristo uri muri mwe, ari byo byiringiro by'ubwiza. Niwe twamamaza tuburira umuntu wese, tumwigisha ubwenge bwose, kugira ngo tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganizwa rwose muri Kristo. Tumurikire Imana umuntu wese amaze gutunganizwa muri Kristo. Ntabwo rero twamurikira Imana umuntu wese watunganijwe muri Kristo tumuha agace k'ubutumwa. Ukwiye kumuha l'intégralité de l'évangile. Amen. Kuru gospel. Apana agace. Nubwire abantu kwihana ibyaha, ukabwira abantu abana b'Imana, ukabwira abantu hanyuma nubabwira ubutumwa bw'ubwami, uzaba ubahaye agace. Hari ibintu bitazigera bikorwa muri bo, hari ibintu bitazigera bagera kuri byo. Baravuga ngo nizo mbaraga akoresha kugira ngo azageze imbere y'Imana umuntu wese utunganye wese muri Kristo. Komeza. Icyo nicyo gituma nkora cyane, ndwanana umwete nk'uko imbaraga ze ziri zinkoreramo cyane. Amen. Umuhati wa Paul waruki warufitiye intego, azageze imbere y'Imana umuntu wese ushitse utunganye wese muri Kristo. Kandi kugira ngo amugeze ku rugo rwego, nuko amuha ubutumwa bwuzuye, ijambo ry'Imana ryuzuye. Birumvikana? Amen. Haleluya. So our mission is to preach the gospel of the kingdom. Amen. The good news of the kingdom of God. Yo kumenya rero kingdom niki, ubwami bwa Kristo niki. Wabanza dabo kureba ubwami bw'abantu uko ko buvugwa n'ubuki. Amen. Tugaruka inyuma gato hari. Ni biki bigize ubwami? Tumaze kumva ko Yohana, amen, yabimburiye ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ntabwo ariwe yari umwami wabwo, yaje gutegura inzira y'umwami. Ariko niyo mpamvu yavuze ngo nimwihane ubwami bw'Imana buri hafi. Na Yesu nawe atangiye kumwomenyesha Galilaya aravuga ngo mbwire uti nimwihane, muhindukire, mwizere ubutumwa bwiza ubwami bw'Imana buri hafi. Donc bombi bigisha ubutumwa bw'ubwami. None ubwami tusubiremo bugizwe n'ibiki? Kugira ngo haravuge ngo buriya ni ubwami. Bashaka ngo bajye mubibona rero. Umwami. Abaturage. Ubutaka. Territoire. Amategeko. Ingabo. Ubutunzi. Resource. Ikwiye kwandikwa kuriye. Amen. Yesu yari resource mu antibiotics economy. Ubukungu. Ibyo ni bimwe by'ingenzi bigize ubwami. Mu bwami twabonye ko byose ni byande, ni by'umwami. N'abantu bari mu nabe. Nibyo batunze? Nibyo. Kuko aranyaga
aka kagabira aho niho twaje rero aho niho twavukiye amen haleluya ni muri ubwo bwami ese ingaruka ni iyihe uyitumenya rero rya jambo ngo mushake ngo nimukiganyire muzarya iki muzanywa iki muzambara iki ngo bivise ngo bapagane umwisingo nibyo nibyo bashaka nibyo biruka inyuma umuge ngo mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana n'ukiranuka kwayo ngo ibyo byose muzabyongererwa murumva bivuga iki rero bivuga ngo aha ntabwo yagira ubwami nagire amiko amikoro amen nagi yagira ubwami ntagire resource nagi yagira ubwami ntagire economy amen nagi yagira ubwami hanyuma ntagire ibibeshaho aho mu bwami bwe murumva ko satani niwe aturiganya agatubwira ngo twirwaneho twirwarize kubyerekeye ibyo dukene muri yisi ibyo umwami nabwo arategereje mu ijuru niyo mpamvu rero abakristu benshi birabagora kwizerera Imana mu by'ubugingo kuko ntabwo bafite la notion du royaume ntabwo bigishijwe amen haleluya haleluya ntabwo bigishijwe kingdom life cyangwa lifestyle baza kubibona ntabwo bishijwe ubuzima bwo mu bwa bibaza ko mu bwami bw'Imana ntakibayo wigeze ubone igihugu nta kintu gifite deja muri droit mateka uravuga iki l'état est toujours solvable mvuje bivuga iyo ni principe y'amategeko bivuga iki ngo l'état est toujours solvable solvable bivuga iki bivuga ngo l'état amen igihe cyose uyigurije ugiye kumenya ko na narimwe inanirwa kwi kwishura iyo ni principe muri droit ha l'état n'est jamais insolvable insolvable mayumbise none se nimba droit y'abantu amategeko agenga ibihugu avuga ngo nta leta ibura icyo yishura ni gute mwibaza ko umwami mu bwami bwe Yesu Kristo azabura ibyo yishura abamukorera ntabwo turamenya ratobatoba ntabwo turamenya neza uyu mwami nicyo yaduhamagariye tugarukiye ubwawo ntumva ko noneho kwiganyira kwawe kuri gutumuka wowe waje hano udafite rasio iki ni igisubizo nimba waravukiye mu bwami muri ubwo bwami harimo resource kandi resource zigera kuri muturage we wese none wowe zakugeraho inshuro ebyiri kubera iki ntabwo uri umuturage gusa muri ubwo bwami bwa Kristo uri n'umwana w'ubwami niyo mpamvu Kristo magambo ntitura yumva iyo avuze ngo babafite muhangayitse ngo bafite kwizera gukemwa ukiyo se umwami aravuga ngo afite kwizera gukemwa kandi arabona ibibazo ko ari ngutu nitwe tutaramumenya turamenya n'ibye amen tumenye ibyo turatangira kwiga icyumweru ubwami tuzihana amen tuzihana igihe cyose twagize ubwoba bw'imibereho tuzihana igihe cyose twagiye gupfukamira abapagani ngo batugoboke umuvandimwe w'umupagani akakomeye kose niwe uhamagara niwe ujya gutakambira hanyuma mu nyuma yongera ashaka ngo akizwe azakizwa gute niyo mpamvu bavuga bati bariya ati mu mitwe yabo baraparanganye ati ntibazi ibyo bagiyemo kubera iki kuko nta mana yawe ubereka nta kintu wowe ubasumbije bakubonamo kuko niba ujya kuganyira hanyuma uzahinduka umubwira uti imana irakomeye yaza kubaza ikomeye he
nibanze ikomere iguhuma ibereho none niyo mabu buhamya rero bwarabwishe kubera iki ntabwo twamenye ubutumwa bw'ubwami batubwiye ubutumwa bwo kujya mu ijuru ntibatubwira ubutumwa bw'ubwami ari utandukanirizo yagati ubutumwa bwo kujya mu ijuru n'ubutumwa bw'ubwami none nshaka kubaza bakubwira ubutumwa bwo kujya mu ijuru kandi utarajyayo nibakubwira ubutumwa bwo kujya mu ijuru bikuremere ibyiringiro byaho uzajya ariko kandi bakubwire ko Imana yateganije n'ubutumwa bw'ubwami haleluya right here right now ubutumwa bw'ubwami isi eme e maintenant akakanya nahanyine hari ubwami Imana ihabwe icyubahiro nibyo yabwiye bariya abafarisayo idini ryawo ryababwiye ngo Imana ngo buzaza amaso yabo yaze mu kirere hanyuma bumvise Yesu avuga ubutumwa bw'ubwami baramwegera ngo si ubwami buzaza ryari aravuga ati dore mwebwe tivuze darerere ntago mumva babaye ubutumwa bw'idini gusa ati ubwami bw'Imana ntago bavuga ngo ngaburiya bugeze kwa rando ati none ugezeyo ngo ko nawe nabonye bugeze ikabuga ubwami bw'Imana dore buri hagati muri mwe haleluya right now right here isi eme e maintenant this is the kingdom ubwo ni bwo bwami Imana ishimwe niyo mpamvu ubona duseka gake kuko ibyo tumuseka ntabyo ufata agashahara utanakageza mu rugo mu mibare wakoze gashize ngikoze rero abakristo ntibashobora kwishima mu by'ubwami bakwiye kwishima mu buryo bw'isi ngo iyo wabonye akantu kinjiye mu mufuka mvuti iyo wabonye akantu kinjiye mu mufuka aho niho abarundi bita akamwemwe kahita kaza ariko niba nta kantu kinjiye mu mufuka kada nuwe Kenya amenyo no kuzinga umunyi none ubwo agakiza kakaduhindukira umuziko gakurura yo agakiza gukurura yagiye nako shaka urabona les esclaves bari abantu bacakara sibyo iyo babafataga ama village yabo abacakara sibyo kaza bari abazungu bakaza muri Afrika bagaza gufata abirabure babazirikaga ku maguru iyo utare bure le bure moralize bakurura kugira ngo ntibacike sibyo ariko abo bagizwe imba atabacakara none agakiza rero kubura ko mudasobanukiwe ubwami agakiza kuri benshi kabahindukiye ibyo bakurura niyo mpamvu bagenda bati nta kundi ntacyo aheza mu ijuru uzare nibyo ariko kumenya ubwami bw'Imana buri muri twe nibyabwo birahishwe kuri benshi nubimenya ubutumwa bwiza bw'ubwami agakiza ntago uzongera gukurura Imana ishimwe agakiza ntago uzongera gukururana nako ahubwo agakiza uzaswiminga muri ko uzoga muri ko iyo umuntu yoze sibyo hari imuvuna amazi niyo mutwa abari hejuru y'amazi amen ahubwo ntabwo ari izi swimming pool zaha uzahita wowe ujya hejuru y'amazi ari ya iriya mer morte murabona ari ya nyanja yo muri Israel yitwa nyanja y'umunyu dore nyanja y'umunyu uryamaho gutyo ntabwo umanuka unyanja y'umunyu uryama gutya ntabwo uma apana kwa kuroga kama hejuru y'amazi amen niko bimeze kubera imiterere yaho yayo mazi urabona nujya muri pisine ari ukayona ntuhita umanuka ariko uraryama gutya hejuru y'amazi ntabwo umanuka agakiza rero ntabwo ukurana nako iyo umaze kumenya ubutumwa bwiza bw'ubwami
ahubwo murakugakiza haleluya karagutwara mu mudendezo haleluya kishima ni nk'akana bashize muri base y'amazi kayakubita gutya kishimye kuniko abana y'Imana bakwiye kumera iyo bayishuriwe ubutumwa bwiza bw'ubwami Imana ishimwe ariko biriyo biraza nabona kumwe amatangiye kutuvura tutangiye gutinyuka tukabyinira Imana tugahimbaza Imana none se niko kahunga yabonetse hari byahindutse biriyo birahinduka inside muri twebwe dufate ko nimba habyinshi biramuraza gutakara nimufashe nufate iminota noneho 10 bibyo mutekereze ku butumwa mwakirie uko mwakirie mubwibuke amen none muhite mugeranya nibi bikimaze kubaha ubutumwa bwiza bwa ubwami hanyuma urebe icyo wumva muri wowe cyari kibuze amen haleluya dise ubutumwa bwiza ndakururana nabwo ni umutwaro nkurura nkumva n'ibintu bivunanye ese rwose nzagerayo sibyo ibaba we tusi nataza mwa gutaha se ni ibintu byo yagenda bikomera yagenda gute urakururana n'agakiza cyangwa urafite umudendezo uburyo bw'umwuka bumva kugwe neza atari ko umaze kwegeranya ibintu byinshi by'isi ufate minota 10 unabisengereho ubona babwiki ejo nababwiki uzava muri iki cyumweru amen uri transforme twabaye abandi bantu bashya new people amen new mind new people a new life new vision kandi manabwiki you will shine muzamurika uko hazaba impinduka muri mwe uko imitekereze Imana iraza kubaka ejo nimba warihanye Imana yarashenye imitekereze ya kera uwo Imana iritagiye kubaka imitekereze mishya y'ubwami bw'Imana amen ufate iminota 10